Imana, nibyo nababwiraga nti iyo izakugira umuntu ukomeye igucisha mu bikomeye. Yesu Yesu nashimwe cyane. nashimwe. Ariko Yesu ubundi nashimwe. nakubwiye ngo Yesu nashimwe cyane, uri kogeza nkumva ndashize, ariko Ntabwo Imana None se yatuma nsigare nturisha? Yego Oya. Yego ke, fata igiseke. Turisha ariko ntukoremo. Sinkoremo, nturisha ariko sinkoremo. Turisha Araje anatubwire ntukoremo. yuko atambaye n'ingofero. Mbese ni uko ntari muri big screen, ariko mwancamo gatoya mukareba. Mu gihe bari kwigisha ni njyewe ufite igiseke. Wamushyizemo n'ubundi ko ari we bantu. Munshiremo kanze mere neza. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Iki giseke nikituzura ndakuvanamo. Yu bijiyo. Dore Yesu nashimwe. Ngo reka nturishe, nibyo ugiye guturisha. Yesu Yesu nashimwe. nashimwe cyane, kanze gatoya. Bijiyo bidi. Ye. None se ugiye kwita umubuzi w'utuma? Reka da. Uzutuma ugiye kwituma. Imana Agakora agiye yagucyubahiro agiye muri cyane. voyage. Ugiye ese ugiye Yesu nashimwe cyane. Ugiye gusengera Kwigisha mu arabitaye, aragiye. Imana iravuga iti: "Rero yewe Yesaya we, genda umbwirire Hezekiya ngo gupfa ugiye gupfa, ariko rero vuga ijambo rya nyuma." Yesaya agezeyo ati: "Yewe Yesaya we, gupfa ugiye kugwengera, none uravuga iki cya nyuma?" Yesu nashimwe cyane. Hezekiya arangije aravuga ati: "Mbese ko nagaburiye abashonji, nkubaka inyubako, nkakora za fundraising, nkagaburira abashonzi, koko Mana uranyisha koko?" Yesu nashimwe cyane. Imana yumvishije ibintu Hezekiya yibutsa, iravuga iti: "Nshingiye ku byo wakoze, nje ndi umunyeshuri." Yesu nashimwe cyane. Ahimbazwe. Umunyeshuri arakwamye. Yesu umunyeshuri. Yesu nashimwe cyane. Interineti kagakora kabisa. Yesu nashimwe. Abiga, abagiye kwiga dukuze, dufite ikibazo cy'amashuri tudafite ububare mu kigo. Mwadukorera ubuvugizi, mukanatubariza impamvu bagiye barateramo imboga aho gutera itabi. Yesu nahabwa icyubahiro. Yesu nashimwe cyane. Ese Aba yaravuze bijiyo ati bijya iyo ntuzizirikishije iki imishipiri? Oya, ni umushumba. Na Yesu nashimwe cyane. Ni umushumba, ni umushumba. Yanubikiwe. Ni umushumi. Okay. Yesu nashimwe. Yewe, uciriye mu nzu. Impamvu iwacu hajeyo umushinga wo gufasha abantu, ariko bakaterwa inkunga ari uko bize iki, toronko. Yesu Yesu nashimwe na cyane. Telefone yari iguye. Yesu nahabwa icubahiro. Yesu nashimwe cyane, telefone iraguye. Ubwo rero abo bantu bakazaterwa inkunga ari uko bize toronkome. Ubwo rero byabaye ngombwa umugore wanje akomeza imirimo zo mu rugo, njyewe nerekeza ku ishuri. Ariko mwa bantu, ni urugamba rukomeye kwiga nta cupa, nta gatabi. Ibyo ngo ku ishuri ntibabyemewe, umvaga amacinya. Yesu nashimwe. Amen, amena. Yesu nashimwe cyane. Imana rero nimutegura uko bigenza, akaba inganzamarumbo, akaba n'umuhanga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu iyo uzagendana inkoni y'Imana ukaba umuntu ukomeye, Imana nayo igucishaga mu bikomeye. Vuga uti: "Yesu ni umuhanga." Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo nawe uzavuge gukomera kwayo, uvuge uti: "Imana ni igitare, ni mutabura uko abigenza, kandi niwe nyir'ubuhungiro." Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu yemeraga ko byose bitugeraho, ibigeragezo, ukabura Abantu ko urubyaro, badatura. ukabura abana, Pasiteri, abantu ukabura ntibatura. Eh? Abantu ko bari badatura, pasiteri. Bo ariko Iki reka giseke iki ariko iki reka giseke nyitereke hasi cy'amasaha yo gutura ntaragera. Yesu Kingana nashimwe gute? cyane. Fata ikibase, fata Fata ikibase. ikibase. Yesu nashimwe. Noneho sinzi ahantu baraganyuza amaturo, baranyuza hehera. Muramfasha, baduhaye homework ku ishuri, ufashe si kugakura mu nyoko ngo wabona iki. Ibi bintu rero bari kutwigisha nje biri kunyurana impamo y'Imana. Bari ikindi kibazo, bashiki wabo wa nyina wa nyirakuru, kwa nyina wa nyirasenge, wa mubyara wa nyakugena, wa kwa nyina wa mubyara, wa kwa nyina wa nyogokuru wawe, ngo ni iki cawe ubwo? Ni ikibyawe kibyara na kirumuna cya byeri myene nyawe ngo wabyaranye na nyina. Oya, ibyo si ukuvuga, ahubwo ufashe mu bimbi ibiri ugakuramo akarindwi, wabona agacuma cyangwa n'urukiza. Babona niwe mukiza. Numva mbese Yesu nashimwe cyane. Imana rero iradukundaga, ikankunda, namwe ikabakunda. Kuba n'ibiryo biragenerwari niyo yabishimye, ibinyuza muri mwebwe ngo mushime ibyo dukora, bityo natwe bidutera imbaraga zo gukora ibirenze. Yesu nashimwe. Amen, amen, amen. Yesu nashimwe, vugira ngo Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo dufite iminota mikeya zo kugira ngo nsubize big screen y'abandi, kuko niyo abayiharaniye, ariko ndababwira ko nta kure cyane habaho Imana itavana umuntu. Yewe, abafite ibigeragezo we, ibyo bigeragezo byanyu mwumve ko ni zeru, biroroshe, biroroshe. Vugira ngo bwa Mitsutsu, Mitsutsu, shyiraho videwo, Mitsutsu. Vugira ngo bwanasifiwe. Mitsutsu nguyu namuzamuye. Shyiraho videwo, Mitsutsu, abantu bawe bagusuhuze, banagukandeho. Nimba ari we wa nyawe, Yesu nashimwe. Niwe wenyine. Amena. Ni Bushido. Guhwerahwerewe, Yesu nashimwe. Tsutsule balele. Gihungu cyanjye. Tsutsule boy. Mitsutsu, videwo, shyiraho videwo. Wallahi ndaryamye, ntabwo yagaragara, chérie. Ubwo rero manuka. Tsutsule. Amena, amena. Shaho video kabwera. Jana byuka ushyireho kamera. Yore, ntabwo kizi ko hano Reba ukuntu hasa, reba Nyine ukuntu cana hasa. itara, cana itara. Babale. Buriya hano tugomba kumuha karibu, wamuhaye karibu. Nayimuhaye. Mitsutsu nawe araganira, ariko nadashyiraho Kubona kamera amenyo. ndamumanura. Hehe? Eho ya nabanza ashyireho Watinze kavidewo. kuwumanura, watinze ubwo.